si uko wenda bishobora kuba bidahari yego ariko ni ubutumwa butagenewe isi. Ni ubutumwa bushobora kugenerwa abakobwa igihe turi kumwe twicaranye turi mu mahugurwa y'urubyiruko rw'abakobwa, ariko si ubutumwa bw'isi. Si uko mu bukumi bwanjye nakiranutse cyangwa nakoze byiza cyangwa nagize amahitamo meza cyangwa nasenze cyane, kuko ngiye ubuzima bwanjye bwose ndi umukristo cyane, no kumera amabere nayamereye mu rusengero. Si uko rero ntaba ntaragize amakosa, ariko kuyavugira hano ku karubanda ni nko kuyambika ubusa uri umubyeyi kandi abana bose ntibaragira ubushobozi bwo kumenya ko nagira amakosa. Ni ibihe bimenyetso umuntu abona akavuga ko igihe cyo gusohoka mu rushako cageze? Gusohoka iyo utazi uwo muntu urashobora kumutakaza umurenganyije cyangwa nawe akurenganyije. Cyambere umuntu washatse ubundi uramuzi, uzi urwego rw'imitekerereze n'uburyo yakiramo ibintu. Ese uzahahise hiwe nigeze nunga abantu bagiye gutandukana burundu bananiranywe kandi ku kantu gato cyane koroshye. Umuhungu yabwiraga umukobwa ngo umurokore yari mama, umukristo yari mama. Wowe nturi umurokore? Mama niwe wari umukristo. Agakunda kumva umuhungu yivugisha ngo umukristo yari mama, bivuga ngo bari kumwe se umukristo. Hanyuma arambwira ati jewe ndi gukorera inyuma y'ubusa ngiye kwigendera. Ese kubera iki? Buri munsi akunda kumbwira ngo umukristo yari nyina. Ujye uhamagara ndakize mwiganye muganire muvugane ibintu byose na za piramide de Pascal mu biganire. Ariko nugera kurya mugabo agarukiye mu wa kabiri ujye wicisha bugufi uvuge nk'umwana wo mu cyaro cyangwa umudamu ufite iterambere, wisanisha nawe. So rero kutisanisha n'umuntu kubera level yiwe nabwo ushobora kumutakaza. Akandi kantu ushaka gusorezaho, turi kurwana n'ijambo mu ngo rivuga ngo gukunda utagukunda. Umugabo wanjye nta nkunda, umugore wanjye nta nkunda. Iri naryo sinkiryemera. Ahubwo dore ikibazo gihari. Mutesi ajya kwandakiza akagenda afite ukuntu yubatse gukunda kwe, agasanga Ndakiza afite uko yubatse gukunda kwe. None Mutesi agashaka ngo Ndakiza amukunde muri kwa gukunda kwe, kandi Ndakiza afite uko akunda nanjye afite uko nkunda. Ugasanga rero niba mu gihe ndi kubyina Ndakize waricaye, mu gihe mpagurutse wararyamye. Nashaka guhuza ibyo bintu nkatangira kubwira abakobwa twiganye ku rugo ndi mu mugabo atankunda, nakureka nkabaho n'abandi bariho nanjyewe tutari kumwe nabaho. Reka mbabwire naravuze ngo nuvuga ibintu by'ahantu utaragera uzagerageza ubivuge neza kugira ngo utazagerayo ukabura icyo uvuga. Nta muntu n'umwe ku isi wasenye urugo uriho neza, ntawe uhari. Nubwo yaba yarasenye urugo acuruza agataro uyu munsi akaba ari ku rwego rufite indege, ntago bisobanuye kubaho neza. Kubaho neza ni ukubana n'umugabo wo mu bukumi bwawe, ni ukubana n'umugore wo mu busore bwawe. Nubona ugiye kurambagiza uwarambagijwe akakwemerera, ujye umujyana uzi ko nawe ni haza undi azamugutwara kurusha ubushobozi, azamukujyana. Nta muntu ubujyanye abaguhaye message yuko ari umuntu uhuzagurika, nta kintu ajyanye. Yitegure ko nawe umunsi hazaza undi umeze nkawe uko yagiriye wa mugenzi wiwe nawe azamumujyana. Hanyuma uyu watanze ikibazo namusubiza ngo namubwira ngo congratulations, yes, namuha felicitation, nkamubwira ngo ajye ahantu muri hoteli agure fanta yinywe, narangiza afata ituro ry'ishimwe rikiri muri envelope ajye mu rusengero ashimira Imana ritangemo, kuko Imana igeze gute? Imana imukijije umunyabinyoma, kinyoma cy'urukundo. Umudamu yabyaye umwana wa mbere, umwana wa kabiri arasambana umuturanyi amutera inda, abyara n'umwana wa gatatu wo mu rugo. Ubwo babiri nabo mu rugo, wo hagati so mu rugo n'uwo hanze. Umudamu rafite ibiro nk'ibi byanjye. Ngo iminsi ishire umugore agenda atangira kumanuka ibiro, ananuka. Hanyuma ajya gusenga nyine, ajya gukizwa, ajya kwiyegurira Imana, arihana bya bintu byose, ariko araceceka ntiyabibwira umugabo. Hanyuma wa mwana ngo akajya yicara akaririmba indirimbo y'abana bitwa ya groupe yitwa Dream Boys ivuga ngo data ninde. Arantuma ampa ubutumwa ngo nzahereza isi ngiye ubasha kubwira abantu. Yego. Arambwira ngo ugende ubwira abantu ko ikinyoma ari mukeba w'Imana. Ikinyoma urumva arashaje ariko yatanze message. Yego. Atugende ubambwire ngo ikinyoma ni mukeba w'Imana, ubambwirire ko Imana itagikorera ahantu hari ikinyoma.
gihari Imana irigendera. Urugo rurimo ikinyoma ijya kure, ubushuti bufitanye ikinyoma, ya fiyansaye irimo ikinyoma Uwiteka ajya kure, ibintu byose birimo ikinyoma Imana ijya kure. Dusuhuje abantu bose bukeye, tubahaye igitondo ciza cy'umugisha, ndetse nabo bugorobye namwe tubifurije umugoroba mwiza, umugoroba w'ibyishimo, umugoroba w'amahoro, bivanye naho uherereye. Twebwe iwacu i Nairobi muri Kenya turi ku mugoroba, twatembereye, twagize umugisha wo guhabwa karibu n'ababyeyi mukunda muri benshi, ndabizi ni umuntu w'abantu, umubyeyi ufite igikundiro, umubyeyi ufite Yesu, nta mukusha, afite amahoro mu mutima wiwe. Amen. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Ariko kugira ngo dutangire, reka dusenge. Yego. Dusenge Imana ibane natwe mu byo tugiye kuvuga no mu byo tugiyemo, hanyuma dutangire gahunda yacu. Yego. Data, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye, icyubahiro ni icyawe, tugushimiye ubuntu tugiriye bwo kugira ngo tuganire. Reka ubwiza bw'Imana bubane natwe muri iki kiganiro, yaba twebwe n'abagikurikiye bose, mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ndakwakiriye wewe wese aho uri hatandukanye, twakiriye kuri Neza Live TV, ngubane natwe kandi muri umugisha, mudahari twebwe ntaco twaba turico. Yego. Buri umuntu abayeho ku bandi Cyane. Umuntu yabyawe n'abandi, atererwa n'abandi, yozwa n'abandi, kandi ibintu byose n'abandi. Reka nabonye numvise hari ijambo bavuze nakunze, ngo dusoje inshuti zo ku muhanda. Waravuze ngo inshuti itaza ahuba, itaza ukumeze, itaza ko wiriwe, ngo iyo inshuti yo ku muhanda, itaza utaha rwose, ni inshuti ariko niyo ku muhanda. Dusoje inshuti zo ku muhanda. Yego. Reka dutangire ikiganiro cyacu. Abantu benshi barakuzi, tuvuze ngo ntibakuzi twaba tugiye kure y'ukuri. Urazwi, uri umuntu ufite ibikorwa bifatika, umuntu uvuga ubutumwa bwiza, mbese muri make isura yawe n'izina ryawe ni ukuri birazwi. Ariko ndashaka dutangire AZ. Yego. Wewe wanyawe uri muntu ki? Twebwe abanyamurenge tuvuga ngo uri muntu ki? Twebwe abanyarwanda siko tuvuga. Ubwo turumvikana gute? Birakunda. Pastor Mutesi, ndi umama, mfite abana 2, ntuye i Kigali, nkorera umurimo w'Imana mu itorero rya Soul Healing Revival Church rikorera Kibagabaga, riyobowe ku isi na Prophet Ndahimana Claude. Menya ari ibyo birenze kuri ibyo, naba ndi gusaba akazi. Nsivaye akazi nyine, n'akazi turagatanga. Okay. Ubwo narenzaho n'ibindi ariko mu gikari. Ubona tukaguhaye. Yego. Turakwakiriye. Murakoze cyane. Kandi turakwishimiye. Amen. Ku bwanjye navuga ko ndi umufana wawe. Ahubwo uri umukunzi. Ako kantu turakavuga abanza ureke kwihuta. Ndi umufana wawe, wa undi w'indani. Yego. Nkunda ibiganiro ukora. Yego. Nkunda n'uburyo handoringa situation iyere yose yakuzaho. Uri umudo wanje. Ejo bundi kinyamakuru kirandika ngo uri fiance wanje. Warayibonye? Uriya Mungu se shaka ajya nampemba ntabyaye, uriya ajya mpemba ntanabyaye, arabyuka akanshyiraho amahembe, ejo akanshyiraho umusaraba, ejo bundi akambamba, ubundi akanyita umubyeyi, ubundi akanyita anyita ibintu byose ashaka byo mu isi. Noneho yama arangiriza ku kantu kavuga ngo fiance wawe nguye. Fiance wanjye ngo muri Kenya rwose yaramwerekanye, bagiye kujya bashyingira n'abahungu banjye. Ahubwo ni ukuvuga ngo mbonye contact yo muri Kenya. Aho tugiye Rwanda. Ngwino twigende. Turagiye Rwanda kandi nitugera Kanombe tuzamuga itangazamakuru tuvuge ngo wa mu fiance wavuzwe. Barazanye. Byari ibyanyabyo. Aho. Nguyu yaraje. Nimuze mwirebere. YouTube ifite ibibazo cyane. YouTube ifite ibibazo, hari abayikoresha neza. YouTube ubundi ni isambu. Iyo uhinzemo imbuto mbi nta gusarura nziza. Yego. Iyo uhinzemo imbuto nziza ni ya yindi kugaruka ari nziza cyane rwose. Imbese icyo uteye nicyo usarura. Ko nukuri. Rero ubyitwayemo neza iraguhira, ubyitwayemo nabi nyine bigenda nabi. Yego. Ariko nyine
ni byiza gukoresha social media yawe neza kuko nabyo birafasha. Naje rero nanditse ibyo nkubaza. nta kibazo. Hari ibintu byinshi mfite nkwibazaho, hari ibintu byinshi abantu bakwibazaho, noneho bikaba byiza, bikaba n'akarusho iyo mwahuye n'uwo muntu. Yego. Kuri telefone hari igihe ushobora kuvuga amakuru, telefone ntagira amakuru yose, ariko iyo mucaranye n'umuntu biba ari ibintu byiza cyane. Icya mbere, Kenya uri kuyibona gute? Kenya ndayibona neza. Wahimukiye ko ari heza? Oya, merewe neza muri Kenya, hararyoshye, ariko nyine erega nta kiruta iwanyu nanone. Siko nkumbuye iwacu. Urakumbuye? Ariko Kenya nayo ni nziza, no kuri nakwakiriye neza. Oya, giye mwanyakiriye neza. Kuba Kenya ari nziza nta nibyo nzi, kuko sindanatembera kuva nahagera. Nagiye mu rusengero njya kwa muganga, nta handi hantu usibye hano mu rugo. Ariko tutaranaje kure, tunashima Imana kubyo yakoze. Imana iri kugenda ikora imirimo n'ibitangaza. Hari umugabo nabonye avuga ngo Imana ntago izigera yemera ko uwayikoreye akorwa n'isoni. N'ubuntu bw'Imana mugenzi. Kandi ngo nta wakoreye Imana ngo imumwaze. Ngo ivubira imvura ababi n'abeza. Nukuri kose. Ariko ako kantu kubera iki n'ababi ibageraho? Erega Imana ni umubyeyi. Imana ni umubyeyi kugera ku rwego ishobora kugusha imvura mu murima w'urumogi. Ko imvura igwa se mu mirimo irimo ibiyobyabwenge ntivuga ngo ntihagarikemo imvura ikareka imvura ikagwamo. Icyakoze niyo mpamvu irengeye, ukomeje kuyibazaho hari n'igikora amakosa menshi. Ushobora no kuyinjirira mu kazi ukamera nka wa mwana w'imfura, umwana warasigaye mu rugo avuga ati jyewe nabanye nawe nta na rimwe wampaye agasekurume ngo nkabaga na bagenzi banjye tukarye, ariko uriya dore araje ubaga ikimasa. Ububyeyi bw'Imana nyine ni burebure cyane. Yego. Imana ni urukundo, kandi urukundo nyine ni urukundo cyane. Ni nawo mwenda Kristo yadusigiye wo gukundana. Yego. Rero njyewe mu mbone zanjye hari ibibazo nateguye kukubaza. Yego. Kandi nifuza ko bisubizwa. Si byinshi. Nta kibazo, ibyo mfitiye ubushobozi ndabisubiza, siko byose mbigirira ubushobozi. Ni ukuri ibyo nateguye byose bifitiye ubushobozi. Sawa, nta kibazo. Bifitiye ubushobozi. Cyambere. Gusa ntogararamba ariko ubushobozi bwo arabufite. Nta kibazo icyambere. Icyambere. Nanditse ibibazo bitari byinshi. Yego. Ndagira ngo wenda bidufashe kuko ni ibintu biriho kandi ni ibintu muri iyi minsi bireza niko navuga. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo umupasiteri uri umubyeyi. Yego. Niye namuwagira umugore cyangwa umukobwa wiyumvamo umuhamagaro ariko akaba yitinya yumva ko ari inshingano z'abagabo. Urakoze cyane. Icya mbere kuba yumvamo umuhamagaro ni byiza. Cya kabiri namutuma kwiga, kwigishwa. Nibwo azamenya ngo umuhamagaro ni iki, ninde uhamagara, ahamagara nde, amuhamagara kubera iki. Ibyo nabisobanukirwa, kwitinya azabireka. Umwuka wo kwitinya uturuka kuri Satani uza kutwumvisha ko ari twe tubikora. So rero ntago ari jyewe ubikora, aho Imana yampamagarira hose nahakora ntitaye ngo ni abagabo cyangwa ni abagore, kuko Imana si umugabo si n'umugore, Imana ni Imana. Kandi kuba ariyo iri muri jyewe uri kumfasha gukora ibyo byose, sinzi impamvu mbyitirira abagabo. Yego. Nashima Imana ko yamenye ko yahamagawe. Yego. Kabiri namutuma kwiga, akagenda akamenya ngo umuhamagaro ni iki, ninde uhamagara, hahamagarwa nde. Iyo ahamagawe Imana imutumye he, kuko twese ntiduhamagarirwa ibintu bimwe. Ese ibyo intumyemo babikora bate? Ese babikorera he? Ni bande babikora? Nabona rero nta bagore barimo, nibwo ashobora kuvuga ati nayobye. Ariko nzi ko Imana ihamagara, yaduhamagaye twese. Yego. Ubusobanuro burumvikana. Urakoze. Ikindi nahita nkubaza, abakristo yego bakitwaye bate mu gihe cy'irambagizwa kugeza bubatse? Sinzi impamvu babyitirira abakristo, kuko urugo si urw'abakristo gusa, urugo ni urw'abantu. Pastor, uzi impamvu naguciye mu ijambo? Rindira gake ndagusubiza mu buryo bubiri. Dusupoze ko ndi umunyarwanda. Urugo ni urw'abanyarwanda, wowe uri kumbaza uri umunyamurenge, urugo rw'abanyamurenge. Icya mbere ko umukristo yitwara.
mu gihe kirambagizwa umugore ava mu muryango n'umuhungu ava mu muryango cyane. ese murumuna wawe, mukuru wawe, mama wawe, so wanyu mubigenza mute mu kurambagizwa? Icyambere ugomba kuba ufite umuco. Noneho aho wageze ku bakristo ugomba kuba ufite umuco, ariko wenda umuntu akaba yawuhuza n'agakiza. Ubwo turi ku bakristo. Impamvu mbivuga gutya ni uko urugo rutubakirwa mu mwuka gusa, rwubakirwa no mu mubiri. Niyo mpamvu rero tutashyira abakristo imbere, kubera ko ngiye mbonaho abo twita abakristo basenya, abo twita abapagani bakubaka. Uko abakristo bakitwaye rero mu gihe cyo kurambagiza cyangwa kurambagizwa, nta kundi usibye gusenga Imana gusa no gukurikiza umuco. Uzi impamvu wenda mbaje icyo kibazo? Yego. Usanga akenshi, simvuze ngo ni bose, abenshi tugenda tubona za mariage cyangwa se bano bashyingirwa bakoze ubukwe, reka tubyite gutyo, bamwe muri bo bagakora ubukwe bafite inda bayifite. Yego. None twebwe iyo twagutaye ubukwe tubarira iminsi wakoreyeho ubukwe, usibye ko ibinazwe après y'amezi angahe 6 akaba arabyaye, wabyaye. Yego. None ugasanga ibyo bintu uwo muntu kubera ko ubundi bemeye kumushyingira, ubundi kumushyingira ntibabanza kumupima ko nta nda afite. Biterwa na kutime z'itorero. Amadini yose n'amatorero ntago bigira imico imwe. Hari n'uwo bashyingira agiye kubyara, hari uwo babwira akabanza akabyara, hari aho byemewe n'aho bitemewe. Icyo mbona, umukristo ashobora kuguhisha inda kandi ayifite. Ikindi, umukristo kuba yatwise, nyine yatwise, mushobora kuba mubyemera cyangwa mutabyemera. Ubwo sinzi ngo ndi gusubiriza ababyemera cyangwa batabyemera. Ariko gutaha ubukwe ufashwe niwe gisambo, ntago dutaha ubukwe bw'amasugi gusa. Nuko wafashwe nyine ari we gisambo. Uwo dutahira ubukwe bose ntago ari amasugi gusa. Cyakoze. Hanyuma uwasambanye n'uwatwise batandukaniye he? Bose ni icyaha cyose kirangana. Hanyuma numva ahubwo wa wundi watwise tuba dukuriye kumusigasira kugira ngo ya mbuto afite itajyaho amagambo menshi mabi y'umuvumo, kuko umwana uri mu nda nta cyaha na kimwe aba afite. Ni innocent. Yes, abakubaganye nibo baba bafite ibyo bakoze bitemerwa n'ijambo ry'Imana cyangwa n'itorero, baba bakwiriye guhanwa kwabo, ariko umwana nta kibazo na kimwe aba afite. Yego. So rero gutaha ubukwe umuntu akabyara amezi 6 ntaho bitane no gutaha, nubwo n'ubundi n'abamaranye icyumweru baryamye ntibatwite. Nuko nyine wagaragaye bavuga ibintu byinshi cyane. Ariko umukristo, erega umukristo urambagizwa n'umukristo utarambagizwa bose ni abakristo. Umuntu w'umukristo abazi indangagaciro na kirazira bya gikristo. Rero abagomba kubikurikiza, yaba ari mwirambagizwa, yaba ari no mu bindi bintu byose. Indangagaciro na kirazira birakurikizwa ku mukristo cyane. Yego. Yego. Ndizera ko cyumvikanye. Njya kuza hari abantu 3 nandike ndabagati nzaza kukureba. Mu mutubazo mwifuza mbabarize. Kuko genza abandi kuri tele. Umwe ahita ambwira, nari ngiye nko guseka ariko ndavuga ati ndakikubaza ukinsubiza. Yego. Umwe yese ambwira ati ngiye mfite igikomere. Konsetse mbere se. Ati ngiye mfite igikomere. Yego. Cy'umukobwa twakundanye. Yego. Barakoshanya. Ngira ngo urabyumva. Yego. Inkwano ziratangwa. Yego. Hanyuma hagati aho aza gukundwa n'umuhungu wo hanze, umudiaspora. Yego. Ngo ni money talk. Aranga sasa we ibyo bireke. Ngenda gucyo wifuza. Ariko ubwo bukubwice umbere umudamu. Arambwira ngo nkubaze. Kibazo cyiza rwose. Byarangiye bibaye. Cyane byarabaye. Uwo mungu afite igikomere, ari igisenyi. Ni inshuti yanjye ari igisenyi. Arambwira ngo niye nama wagira abahungu cyangwa abakobwa bari gukundana n'abadiaspora bo hanze, babagezayo bamwe bagasenya izongo cyangwa umwana bakawica, wenda ufitemo inararibonye kuko uri umubyeyi. Ni ibibazo bibiri bitandukanye. Hari n'abari kubageza hanze, indobo zigahita zirangirira aho ngaho. Yantumye ngo nkubaze abantu nk'abo wabagiriye inama. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Icyambere yakubeshye ko yakundanye n'umukobwa. Yari kutubwira ko yakunze umukobwa ariko ntibakundanye.
gukunda umuntu no gukundana n'umuntu ni ibintu bibiri bitandukanye. Bisaba ko ngukunda nawe ukankunda, hama tugakora igikorwa bitangirana, tugakundana mwembi mukimvanamo. Mugakundana iyo mwakoze icyo gikorwa mwese mwagihuriyeho murakundana. Ariko hari n'igihe dukunda batadukunda. Ntago rero abo twakunze bose twakundanye nabo. Banza ushyire ku ruhande kuvuga ngo nakundanye n'umukobwa. Nakunze umukobwa. Wenda byemera ko yakunze, sibyo? Amaze kumukunda aramusaba agira gute, ngo amare kumusaba haza undi umurusha ubushobozi aramutwara. Icyambere, message ya mbere ntago ndayiha uyu nguyu uri gutaka, ndayiha uwamurushije ubushobozi. Nubona ugiye kurambagiza uwarambagijwe akakwemerera, ujye umujyana uzi ko nawe ni haza undi azamugutwara kurusha ubushobozi, azamukujyana. Nta muntu ubujyanye. Abaguhaye message yuko ari umuntu uhuzagurika, nta kintu ajyanye, yitegure ko nawe umunsi hazaza undi umeze nkawe uko yagiriye wa mugenzi wiwe nawe azamumujyana. Hanyuma uyu watanze ikibazo namusubiza ngo, namubwira ngo congratulations, yes, namuha felicitation, nkamubwira ngo ajye ahantu muri hoteli agure fanta yinywe, narangiza afata ituro ry'ishimwe rishyire muri envelope ajye mu rusengero ashimira Imana ritangemo, kuko Imana igeze gute, Imana imukijije umunyabinyoma, kinyoma cy'urukundo. We arababaye, ariko ibyo yatanze byose abifate nk'ikiguzi cyatanzwe kugira ngo amenye ukuri, aho kugira ngo wubakane n'ikinyoma. Wasenya mbere yuko wubakana nacyo cyane. Ikiguzi cyose watanga kugira ngo umenye ukuri, ntuzigere ukicuza nubwo cyaba miliyoni 100, kubera ko ukuri niko gukiza. So rero kumva warakunze umuntu ukamusaba ukamukwaka kwemerera, hanyuma haza undi akagenda, ndi wowe sinababara. Navuga ngo Mana urakoze kunyijije ishyano, unyijije umuhemu, unyijije ishyano ry'umukobwa, kuko dutandukanye kuba mfite target, mfite ikintu ndi gushaka iwawe. Icyo kintu no kugishaka ndacyitiranya nawe, sibyo? Nze nkubeshye ngo ndahari kandi simpari, ndimo ndashaka iriya rido riri inyuma yawe. Ni ukuvuga ngo irido nindibona wowe turarangizanya. Uwo muntu ntiyashakaga kubaka n'ukuri. Erega hari igihe abantu bitwikira umwambaro wo kubeshya ko bashaka kubaka kandi badashaka kubaka, wagahura n'ushaka kubaka. Rero iyo ushaka kubaka ugahura n'udashaka kubaka, ntago mwubaka. Nubwo twabashyingira tukabambika impeta 20 ntimwubaka, kuko urugo rwose rwubakira kukuri ntirwubakira ku kinyoma. Ngewe ndashimira Imana nk'umubyeyi ko uyu muntu atabanye n'uyu mukobwa ngo bakorere n'ubukwe, kuko yari kuzarira kurenza uko ababaye umunsi wa none. Hanyuma nagenda atanga ituro ry'ishimwe, yisengerere, anywe fanta, avuge ngo ndagushimiye Mana ko wankijije ubuzima bwo kuba mu kinyoma, kubana n'umuntu umbeshya ko ari umugore, ko nkunda atankunda. Yego. Nuko n'undi wese kandi umuntu yahemukiye akamuta mu kibuga cy'urukundo, azagenda ashimira Imana, apfukamye azamura amaboko hejuru avuge ngo ndagushimiye ko wankijije kuzakomereka by'iteka. Ahubwo ngiye mpita nibaza, ese umuntu nk'uwo wakoze ibintu nk'ibyo araryama kubera kumva amahoro muri we? Ni wowe utaryama. Bibiliya iravuga ngo ababi ntibasinzira badakoze ikibi. We n'umushinga wiwe, ntajya asinzira adahemutse. Niko ubuzima kuri we n'ubuzima, nkuko we ukuri kuri wowe ari bwo buzima, nawe ikinyoma kuri we nibwo buzima. Arafiringa ibyo yakoze kuko yakoze ibyo akwiriye gukora, nibwo buzima bwe. Kubeshya, gukinisha imitima y'abahungu, kubaryo twabo, kugira gute, ubwo nibwo buzima kuri we. Gusa icyo navuga, uko byagenda kose, inzara yashira, ubukene bwashira, ibintu byose birarangira, ariko igihemo ntago gishira. Uko byagenda kose kirakomanga, nubwo waba wuzukuruje kirakomanga, amarira y'urengana aravuga cyane. Yego. Tujye twirinda rero guhemuka, kuko igihemu kiraza, waryama kitariko nubwo uryamye wahemukiye. Warahemutse. Wajya ku meza n'umugabo mufatanye atariko nubwo muri guseka, ibuka ko umuntu wahemukiye. Mwajya ku mazi mumeze neza kuri Miami Beach, kikagusanga kitariko nubwo muri guseka, hari umuntu uri kurira. Igihemu kicara muri office umeze neza, kizanga kuruku kandi kikaza kigakomanga kitariko nubwo yicaye muri office, kikakwibutsa. Ibuka yuko nubwo yicaye maro wayihagurukije, maro wahemukiye. Igihe muri kigusanga uryamye mu buriri n'umugore wawe cyangwa umugabo wawe mu mashuka yera, kikajyamo kikaryama kikakubwira kiterega nubwo uri guseka hari uwo wahemukiye.
igiyemo kiraza ukaba uri kubara amadolari uri kubara amapawundi uri kubara ama euro uri kubara amasefa n'amadiramu byose igiyemo nacyo ukakibara kikaguha gita ariko nubwo uri kuyabara uvuga ko kuba uyafite hari umuntu wahemukiye igiyemo ntigishira. Hari ubuhamya bw'umubyeyi umwe si ubwo mbuvugara yego bivuge. aya sinzi ko iyi message yaba nziza. Oya nta kibazo n'ukuri yivuge. Abana bazabyumva reka mbireke bivuge ko ntawe dukomeretsa se. Oya twamukomeretsa pastor buri ikintu dushaka societe yacu. Okay wenda sindi buvuga uko byarangiye. Yego umudamu yabyaye umwana wa mbere. Umwana wa kabiri arasambana umuturanyi amutera inda abyara n'umwana wa gatatu wo mu rugo. Ubwo babiri nabo mu rugo wo hagati so mu rugo no hanze. Umudamu rafite ibiro nk'ibi byanjye. Ngo iminsi ishire umugore agenda atangira kumanuka ibiro ananuka. Hanyuma ajya gusenga nyine ajya gukizwa ajya kwiyegurira Imana arihana bya bintu byose ariko araceceka ntiyabibwira umugabo. Hanyuma wa mwana ngo akajya yicara akaririmba indirimbo y'abana bitwa ya groupe yitwa Dream Boys ivuga ngo data ninde ngwese ko mbona mama data ninde isati niko wacyana we ngurimba ngo so ninde ntago ndi papa kandi ngo niwe mwana umugabo akunda kurusha abandi bose kandi ataruwe uko aririmba ngo data ninde aricara bamuha ibintu byose ngo ako karimbo kakazamuka ngo data ninde umugore ibiro bitatu bikavaho mu cyumweru. Yego aragenda arahonga asigarana ibiro nka bingaye. Bon namusabye kujya nkoresha ubwo buhamya mu bantu bubatse turi kugana n'abantu bubatse. Yego urumva wenyine yaje kundeba asigaranye ibiro nka 55. Yarashize. Yego yarashize. 50 ni nkoya. Yego urumva ikinyoma ni kibi cyane. Kubaho mu buzima ufite ikintu kinyoma ukubakira ku kinyoma ukarira ku kinyoma ukambarira ku kinyoma ukagendera ku kinyoma nubwo abantu bakubona useka unezerewe ariko igitondo kimwe kiragukomangira. Hari abantu ikinyoma kirwaza depression akaba depressed neza ukajivuga uti uyu muhungu yabaye iki umukobwa yabaye ukajivuga uti ariko tujye kwa mabukwe ati mabukwe mama wanjye umukobwa wanyu yabaye iki mukajya kwa sobo ukavuga ati mbona umugabo wanjye buri munsi agenda ashiraho ibiro ananuka kumba afite ikinyoma afite akantu k'akanyoma yazanye mu rugo. Umuntu wese unyumva azagakureho nukuri sindi mukuru cyane ariko ndi mukuru cyane kandi mbonye byinshi. Nta rugo rwubakira ku kinyoma uko byagenda kose rurazamuka turukomera amashyi turwambarira amakoti turwambarira imishanana twambara ibintu byiza abavuga amajambo inka ziratangwa ariko rugera hejuru rugahanuka rukikubita hasi rukameneka nk'avoka mbisi cyane. Abantu twese tukifata gutya kubera iki rwazamukiye ku kinyoma. Ndi umugabo wo kubihamya ko ibintu birimo ikinyoma bitaramba. So abantu bakiri bato batwumva bakura ikinyoma mu rugo rwabo agakura ikinyoma mu mutima we. Niba ari ibyo yumva byavugirwa ku ruhande akavugira ku ruhande ariko agakira. Ndahamya neza ko uyu mama uko byashoje inama twamugiriye yarakize mu mutima kandi ubu yubakanye n'umugabo atuje yaranongera arabyibuha na wa mwana nta kirimba ngo data ninde. Uzi icyo bikora Satani aragushuka ngo amare kugushuka akajya kuguhururiza anagutanzira wenyine. Yego ubundi ukajya uba muri ubwo buzima nk'ubu ureba we n'umuturanyi yarabahuje bakoresha ibyaha babyaye umwana aranje agiye mu mwana ati uririmba ngo data ninde agiye mu mugore ati se ntago bizi ko wamusambanye. Umugabo ati mugore wanjye ko ntacyo ntakora ko ni ikihe kibazo ufite. Umugore ati se ndabivuga mpfe ndagira gute ndabigira gute tereka ngiye gushaka umushumba niwe njya numva yigisha dukura ikinyoma mu rushako. Urumva kandi ndahamya neza ko yakize yarakize umutima we warakize. Nundi wese uba wumva yarakoze ikosa nk'ire ariko akaba atazi ko yarikura mu rugo kugira ngo yubakire urugo Imana irimo. Kuko umukecuru mwaherutse kuntuma n'umukecuru ukuze twari duturanye ahantu ku murindi witwa Derina mperutse kujya kumusura kuko nyangira gutya nkajya gusura abantu ngewe twaturanye. Ba bandi bampereye umwana amazi bamwe nasigaga umwana bakamureba bamwe bambereye abaturanyi beza nyangira gutya nkajya kubareba. Nagiye kureba uwo mukecuru rero asigaye yarashaje arantuma ampa ubutumwa ngo nzahereza isi ngewe ubasha kubwira abantu. Yego arambwira ngo ugende ubwira abantu ku kinyoma ari mukeba w'Imana. Ikinyoma urumva arashaje ariko yatanze message. Yego atugende umambwire ngo ikinyoma ni mukeba w'Imana ubambwirire ko Imana itagikorera ahantu hari ikinyoma
gihari Imana irigendera. Urugo rurimo ikinyoma ijya kure, ubushuti bufitanye ikinyoma, ya fiyansa irimo ikinyoma Uwiteka ajya kure, ibintu byose birimo ikinyoma Imana ijya kure. Hari umuhungu umwe wari inshuti yacu twasenganaga muri groupe, ariko mugira amagurupe bamwe b'i Kigali abo mu Mutara byo gusenga zibaho, tugasenga kabisa, tugasenga Imana ikavuga. Umuhungu rero yari afite ubukwe, bya binde bayumbe tuvuga ngo tugomba gusengera ubukwe, tubushamburiye uzabe neza, umfasha turasenze umuntu nkari ati umva ko Uwiteka avuze, Uwiteka arakubwiye ngo warabwitangiriye uzanabwirangirize, tutikatika se uyu ntavangiwe, ati Uwiteka aravuze ngo warabwitangiriye ubu bukwe uzanabwirangirize, kandi yaragiye kurongora umwana uba kwa pasiteri. Twibaza ukuntu yitangiriye ubukwe, umungu n'umukozi w'Imana ibikine, twavuga tukanda babahanuzi bajya bavangirwa, dore ko tutanabemera benshi cyane bavangiwe. Uzi ikintu cyabaye, ubukwe umuhungu yaravuze ati ari nivangirwa, urumva amafaranga yarahari, inshuti zari zihari, ubukwe burabaye, umva turabyinnye tugeze gute, amajoro turayatashye, ngo hashira amezi 4 inda ibibaye Nyarwege. Umukobwa agiye kubyara, abyara inda ya wa mugabo wamureraga w'umupasiteri, umuhungu ashaka kujya kwiruka no kwiyahura, urumva turamufashe tumushyize muri groupe. Uwiteka ati nakubwiye ko ibintu urimo wabyitangiriye, nkubwira ko uzabyirangiza, nakubwiye ko ntabirimo, usinjya mba mu binyoma, baga wifasha. Umuhungu ararira, nibyo njyambwira abantu ngo Imana izaduhanagura amarira twarize cyane turijijwe, ariko ayo twirijije ni twebwe tuyihanagura. Hariho ibyemezo bimwe na bimwe twe dufata bitarinze ko Imana iza, urumva. Ese wowe ubanye n'umuntu ntimugiye kwipimisha ngo urebe uko ahagaze, ntuzi niba twite cyangwa adatwite, waramwizeye ngo aravuga ngo sharabaraganda ngo mene science do science, ngo ruzura umwuka wera akazamuka hejuru, ngo yambaye igitambaro n'imyenda miremire nk'iyi yanjye. Urugo ntabwo rwubakirwa mu bitambaro, mu ndimi no mu mwuka no mu gisirimba, ni ahantu kwaho, no mu rugo ni ahantu kwaho, ni ibintu bibiri bitandukanye. Umuntu ashobora kuba avuga indimi, ashobora kuba azamuka, ashobora kuba ateze igitambaro, ariko mu rugo ari wundi nta bihari. So rero kwiringira umuntu ngo wamubonye avuga indimi, ngo wamubonye abwiriza, wamubonye agira gute, urya n'uwo mu rusengero, ariko dukeneye uwo mu rugo. Ese koko no mu rugo n'uwo mu rugo amurimo, hari uburyo wabonye ari uwo mu rugo. So rero Uwiteka ntabwo ajya aba mu bintu birimo ikinyoma. Ibintu birimo ikinyoma urabyifasha. Imana ntigitera inkunga ibintu itashyizeho, kandi umusingi w'ibintu by'abana b'Imana ni ukuri, ntabwo ari ikinyoma. So umuntu wese rero nyumvishe akuri ikinyoma mu bintu bye, kuko Imana ni mu kinyoma, yubake mu kuri. Rega Imana nigeze nsenga, umuntu yarampemukiye, arampemukira, mufatira ideni ntiyaryishyura, arampemukira arinshyiraho, njya gusenga ndira. Imana imbwira ijambo rikomeye, irambwira ngo humura, ntabwo njya kure y'umuntu uri mukuri. Ni ukuri, umuntu uri mukuri Imana ntijya kure ye. Ukuri nubwo waba ukuza ari wowe wenyine, nta kibazo guturemo ibintu. Ikinyoma cyubatse imyaka 10, kuri ni kuhagera kuzabisenya mu minota 10 cyane. Kuba ikinyoma cyicaye ahantu imyaka 20 ntabwo bigihesha uburenganzira bwo kubukuri, ntibishoboka. Rero turamukuri nubwo kwaba ari wowe ukuzi wenyine, Imana muri kumwe, igihe kizagera Imana ivuge ngo ukuri kuratsinze. Yego, siri kugenda tugana ku musozo, dusigaranye ibibazo 2 gusa. Yego, kugira ngo dusoze, naje gusanga buriya binaba byiza abanyamakuru kwandika ibibazo. Hari n'igihe nawe ubaza ukavangirwa, naje gusanga bibaho, undi urandika. Sigaranye 2 gusa. Wagusubiza mu myaka yawe y'ubukumi, yego, ni ibihe bintu 2 utakora wigeze gukora? Ibintu 2 ntakora nigeze gukora, bon, bishobora kuba atari 2 gusa, byaba ni 10. Ariko iyo nsubiriza ku karubanda, iyo nicaye hano imbere yanyu, mba ndi umushumba kandi mba ndi umubyeyi cyane. Uyu munsi wa none abana mfite, hari abataramenya ko mama wabo yagira intege nkeya, bakimufite nk'umukiranutsi, batazi ko akora amakosa. Hari n'abamaze kumenya ko nshobora kugira intege nke ngakora amakosa, bansengera. Yego, ni ukuvuga rero ngo kwicara hano nkaba navuga amakosa yo mu bukumi bwanjye, bishobora kuba byiza 100% no kuba bibi 100%. Si uko wenda bishobora kuba bidahari,
yego ariko ni ubutumwa butagenewe isi. Ni ubutumwa bushobora kugenerwa abakobwa igihe turi kumwe twicaranye turi mu mahugurwa y'urubyiruko rw'abakobwa, ariko si ubutumwa bw'isi. Si uko mu bukumi bwanjye nakiranutse cyangwa nakoze byiza cyangwa nagize amahitamo meza cyangwa nasenze cyane, kuko ngewe ubuzima bwanjye bwose ndi umukristo cyane, no kumera amabere nayamereye mu rusengero. Si uko rero ntaba ntaragize amakosa, ariko kuyavugira hano ku karubanda ni nko kuyambika ubusa. Uri umubyeyi kandi abana bose ntibaragira ubushobozi bwo kumenya ko nagira amakosa. Hari abo nshobora kubivuga bagahita bagwa. Urabona Yesu agiye kuzamuka umusozi wa Getsemani, agiye kujya muri kariya gashyamba, ntabwo yajyanye bose, yajyanye batatu bashobora kwakira ko yananirwa, ashobora kubwira ngo umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyica. Yajyanye ababishyikira, ntabwo yabatwaye bose ngo abivuge. Hari n'abo yari kubivuga bumva bagahita bikubita hasi, ariko yajyanye batatu, Petero na Yakobo na Yohana, kuko yari azi imbaraga zabo z'imitekerereze no kwakira, abandi arabasiga. So rero si uko ari bibiri byaba n'ijana, ariko nyine sinabivugira hano, naba ndi gutanga ubutumwa budakenewe. Nshobora kubivuga mpano umukobwa wanjye cyangwa n'abandi, ariko ubwo ni ubutumwa bwo mu gikari. Ibyahi rero by'abakuru babishyira mu gikari, ntabwo babizana muri salo. Urakoze. Yego, ikibazo cya nyuma rero dusoze, ngira ngo baravuga ngo ubwira uwumva ntavunika. Yego. Abo bireba bumvise. Kandi buriya abantu benshi sinzi impamvu badakunda ukuri. Nuko uvuze bamwita umusazi. I know. Baramurwanya. Baramutuka, bagerageza uburyo ki bwose bamumanura agume hasi. Reka rero tubaze cya nyuma kugira ngo dusoze, ndabona n'amasaha yagiye. Iki ngiki ndakibaza nkanjye. Yego. Nawe ndabizi kugisubiza nkawe. Yego. Ni ibihe bimenyetso umuntu abona akavuga ko igihe cyo gusohoka mu rushako cageze? Gusohoka. Kwahukana. Oya, hari igihe sinzi nimba nakibajije nkuko byari bikwiye. Hari igihe nge ndubatse nshobora kuba wenda mbana n'umugore wanjye, reka nitange urugero. Yego. Nkabona uko twatangiranye siko turimo turagenda tumera. Yego. Nkavuga nti aha hantu nshobora kuba nararuye ibiryo bitari ibyanjye. Ejo n'ejo bundi urabizi ko ingo nyinshi, reka tubivuge gutya, ingo nyinshi hari ingo zimwe umuntu yica umugabo undi akica umugore. Ibyo bibaho pe. Ibyo bibaho. Ni nk'ibihe bimenyetso bigaragaza ko urwo rugo ushaka waruvamo bikiri byiza, kuko uri kugana ahantu habi? Ya, urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Amakosa menshi tujya dukora ni ukumva ko hari ibintu bishobora gutuma dusenya, tukabiha agaciro, tukabirebaho, ntiturebe ku bituma twubaka. Rimwe na rimwe iyo tubanye n'abantu ntitubagire inshuti, dushobora kubatakaza cyane. Biba byiza iyo ufashe umugore wawe ukamugira inshuti yawe, ugafata n'umugabo wawe ukamugira inshuti yawe, kuruta kumukunda gusa, kuko abakundana bashobora gutandukana. Ariko inshuti, imigani 17 bavuga ko inshuti zikundana ibihe byose. Iyo umuntu rero ari inshuti yawe, uramumenya, ukamenya ibimugize, ukamenya ibyo atunze, ukamenya kapasite ye, ukamenya revo yiwe, ukamenya ibintu byinshi, ukamenya hahise hiwe, ukamenya amateka yiwe. Iyo utazi uwo muntu urashobora kumutakaza, umurenganyije cyangwa nawe akurenganyije. Cyambere, umuntu washatse ubundi uramuzi, uzi urwego rw'imitekerereze n'uburyo yakiramo ibintu. Ese uza hahise hiwe? Nigeze nunga abantu bagiye gutandukana burundu bananiranywe, kandi ku kantu gato cyane koroshye. Umuhungu yabwiraga umukobwa ngo umurokore yari mama, umukristo yari mama. Wowe nturi umurokore? Mama niwe wari umukristo. Agakunda kumva umuhungu yivugisha ngo umukristo yari mama, bivuga ngo bari kumwe si umukristo. Hanyuma arambwira ati jyewe ndi gukorera inyuma y'ubusa, ngiye kwigendera. Ese kubera iki? Buri munsi akunda kumbwira ngo umukristo yari nyina. Ndangije ndamubwira nti buretse gato ndabanza muganiriza. Ndagenda ndamuganiriza, arangije ndamubwira nti ijambo rivuga ngo umukristo yari mama urarize? Ngo mare kuri mubwira. Araturika ararira, ndamukomerekeje, mwibukije mama we ngize gute,
ya ndapfukama musaba imbabazi ndamubwira nti ndabizi ko ngukomerekeje ariko ndagira ngo dukire twembi cyane. hari umuntu ushaka ko dukiza ngo ni ndavuga nti umugore wawe umugore wanjye ngewe runaka ambwira urya akunda umugore we kandi koko yaramukundaga noneho umugore kuko atarazi ahayiseho umugabo yaragiye kumutakaza kuko yari iki ntibubatse ubushuti ngo bajye baganira utuntu n'utundi n'amateka noneho ngewe nari nkurikiye gucukura umuzi w'ijambo mu Kristo yari mama no kuvuga ngo uyu mugore yarazi ko umugabo abivuga kubwo ko hari icyo ari kumunenga kumbi ni igikomere umugabo ahita ambwira ngo muri jenoside yakorewe abatutsi muri 1994 wacu mu Rwanda arambwira ngo yari afite imyaka 8 arambwira ngo mama we yari umukristo ari umuhanuzi mbese yari umuyezu yari umwe bimwe nakubwiye yuko hari abana bandeba batazi ko nigeze ngera ku rwego rwo kuba nacumura nshobora kubivuga bakarara barira bati we burya mami no wigeze gucumura bikazana byinshi uwo mwana yarataragera ku rwego rubonenenge za nyina yaramuzi nk'umuyezu nk'umwere ataramenya ibibi bye ataramenya ko nyina yagira intege nkeya urumva yarazi ko nyina gishoboye nka wa mwana babwiye ngo mu ndege ngo nibambara imikandara ngo ikirere cyabaye kibi n'ibiki byose umwana ari kwikinira aravuga ati indege ni papa yitwaye papa ni ukitwaye ati kiwe ni mu ndeke nikinire nimba papa wanjye atwaye indege ndamwizeye nta kibazo habaho umwana ubumeze gutyo wumva ko niba ari papa niba ari mama aramwizeye nta cyaha yakora urabyumva cyane umukobwa wanjye nigeze njya kubwiriza mu gihugu kimwe ndamujyana kitari u Rwanda kubera ko papa wari umusirikare ngo ngereye rero umuntu arangambanira atuye baramutumye yaje kwicara ibintu byinshi cyane baza kudufata muri hoteli umukobwa wanjye arabareba arambwanga ko mama nguharetse tugahamagara papa no mu gihugu cy'abandi muri ndeke duhamagare se amufitiye icyizere gikomeye yuko se yabikemura byose yarurira ajya kaza muri icyo gihugu n'amayuniform akavuga ati mundekurire abantu urumva urwego rw'abantu ukuntu ari rwiza kuri ba papa wabo yego urumva nawe rero no 1994 yari kuri urwo rwego rwizera nyina nk'umukiranutsi w'Imana utagira gakosa na kamwe ngo baze kubica arangije ngo nyina araryama amusegura Bibiliya umwana arasinzira asinziriye nyina aramworosa amusigaho ajya kwihisha ahandi bafata nyina baramwica umwana ntibamubona umwana akangutse abura mama we aza kumenya ko nyina bamwishe abona naho bamwiciye no kuvuga ngo ishusho afite ni ya nyina w'umuhanuzi ni ya nyina wamukundaga ni ya nyina uri perfect ni ya nyina bagendanaga none kubera ko ataganire n'umugore ngo amubwire igikomere afite yasigiwe nayo marorerwa we rero aricara akanuka kaba karaje ati mama yari umurokore yari mama urumva undi nawe akakumva akumva ari akantu kameze nk'ubukeba kamucyurira ko badakije akumva bari kumujonga kumva umugabo yifitiye igikomere cya mama umuhungu na mama urabyumva aricara agakumbura nyina akabavuza ako kantu undi nawe ari mu cyumba zinga ageze ku muryango yigendera ngo bamucyurira ko nyirabukwe ari umukristo urumva ubwo umuhungu kubimbwira yabimbwiye yarira yigaragura hasi ko mukomerekeje ndamukomeretsa ariko amukuri gusesuye hanyuma ndamubwira nti none se ko umugore wawe agiye kwiyahura kubera iri jambo horo umubwira ati jewe ndimubwira none ampindura umusazi katararivuga ati sindarivuga ahubwo ati nshiduka nabivuze ariko ntago ari we mba ndi kubibwira njya kumuganiriza ngiye kumuganiriza ndabimubwira neza mwigisha icyo bita kubanza kubaka ubucuti n'umugabo ukamumenya ukamubaza hahise he no kuvuga ngo iyo umuntu ari inshuti yawe umenya ibyo uri buvuge n'ibyo utari buvuge hari ijambo uba wavuga umugore wawe yumva hari n'iryo utavuga umugabo wawe yumva kubera iki ahahise he iyo hajemo iryo jambo rigira gute riramukomeretsa ndangije ndabimubwira ubuhamya bw'umugabo we biki byose arababara ararira ikintu nakoze n'iki narabahuje ndabunga bose basabana imbabazi no kuvuga ngo devoir uyu mugore yarasigaranye niyi niyo gufasha umugabo gukira igikomere yego nukuri ijambo rivuga ngo umurokorera mama nuko aramwegera amubwira ati no kuri yari umukristo pe nibyo rero ndamubwira nti kamuvanemo iryo jambo
ntabwo rero wakagera ku myaka imenya ko na mama wawe yacumura ariko burya nawe hari aho yagiraga ibintu bikamunanira cyane. mubwira ukuntu umwana wanjye w'umuhungu daringi icyo gihe yari afite imyaka 9 ataragera ku rwego wakumva ko nakora icyaha nakora ikosa ariko nanjye hari ibincika nanjye hari amafuti njya nkora ntari kumubwiye ko nyina akora amafuti yararira bugake mwumvisha ko na nyina yari umuntu kandi yagiraga ibimunanira ndamubwira nti ubwo nyine baricarana umugore afata urugendo rwo kuzagira gute rwo kuzafasha uwo mugabo gukira icyo gikomere. Ndacyari kuri ba bantu bavuga ngo ni iki wabona kikwemeza ko urugo ugomba kurusohokamo. Burya nta gihari ni amapepo ubwo iyo wagize umuntu inshuti umenya urwego rw'ibintu ariho. Ikindi hari urundi rugo rwari rusenyutse kubera umugore guhora abwira umugabo igifaransa. Urumva barakundanye yego bakundana ari umukobwa urangije universite umutipe mukire ku rwego rwo hejuru ajya za Dubai na za kurangura ibintu afite amamodoka meza n'ibiki. Undi nawe akabyuka akandika igifaransa akumva ko ubukire bufitanye isano n'amashuri akandika igifaransa. Yajya kumushyira intuze indabo akagenda avuga igifaransa akaririmba igifaransa. Ngewe umuhungu arambwira ati ntakubeshye ubwemezi bw'uriya mukobwa n'ifaransa bya buri munsi ngewe ngiye kumureka. Ndagenda negera umukobwa ati none se sheri nta gifaransa azi kubera ingenda akora nese sheri nta gifaransa azi none se kwara amadokima nabonye igifaransa n'ibiki byose ndamwana umva wa mukobwa we amateka y'umugabo wawe urayazi uzi ko uwo mugabo yari yaragarikiye mu wa 2 primaire urumva ko no gusoma no kwandika kuri we ni ikibazo kandi umukobwa arazana amapoeme ya buri munsi yarandika ibintu bya buri munsi ntasubiza iyo nanditse ntavuga ntatera comment ntabyazi ibyo bintu ntabwo ari kumenya ibyo uri kumubwira nukuvuga ngo ntiyamumenye. Ni byiza ko tubana n'abantu ariko tukamenya hahise habo ibikomere ibyabatsinze ibyagize gute ibyo atifuza kubwira ibyo atifuza gucyurirwa ikintu atifuza mu buzima. Kabiri ugomba kumenya revo ye ukamenya ngo aho uvuga ibyongereza no uvuga ibyo bifaransa byawe ujye uhamagara harya witwa nde nitwa Ineza Live TV ujye uhamagara Ineza Live TV washite amazina nitwa Ndakize ujye uhamagara Ndakize mwiganye muganire muvugane ibintu byose na za Pyramide de Pascal mu biganire ariko nugera kurya mugabo agarukiye mu wa 2 ujye wicisha bugufu uvuge nk'umwana wo mu cyaro cyangwa umudamu ufite iterambere wisanisha nawe so rero kutisanisha n'umuntu kubera revo yiwe nabwo ushobora kumutakaza. Akandi kantu ushaka gusorezaho turi kurwana n'ijambo mu ngo rivuga ngo gukunda utagukunda. Umugabo wanjye nta nkunda umugore wanjye nta nkunda iri naryo sinkiryemera ahubwo dore ikibazo gihari. Mutesi ajya kwa Ndakize akagenda afite ukuntu yubatse gukunda kwe agasanga na Ndakize afite uko yubatse gukunda kwe none Mutesi agashaka ngo Ndakize amukundire muri kwa gukunda kwe kandi Ndakize afite uko akunda nanjye afite uko nkunda ugasanga rero niba mu gihe ndi kubyina Ndakize waricaye mu gihe mpagurutse wararyamye nashaka guhuza ibyo bintu nkatangira kubwira abakobwa twiganye ku rugo ndi mu mugabo atankunda kubera iki umugabo akunda aryamye umugore agakunda abyina ntago bazabihuza ngo bikunde. Wowe urashaka ko bagukunda uko ukunda kandi waragukunda uko akunda nawe mukunda uko ukunda ariko wishaka kuvuga ngo nkunda uko nkunda nawe umbwire ngo ngukunda uko ukunda kuko ntago tumeze kimwe ntitwaremwe kimwe wanzananye ni uko nteye akiri imiterere yanjye nanjye nakiriye kandi unayishimira. Ubwo umugabo kubera kivuga ngo nta gukunda ni ikihe kibazo gihari ngo urumva ngo ngewe ngo uyu mugabo ngo aragenda ngo rwose ngo nkajya kubona ngo nkabona ngo ntashobora ngo kugura ibi ngo ntashobora kunkorera ibi byose ni ibiki ngo nyine ngo umuntu akuzaniye gifting abagukunda ngo umuntu akuzaniye ngo ururabo kuri Saint Valentin ngo abagukunda ngo nyine ngo umuntu agukoreye ngo surprise anniversaire ngo abagukunda ngo nyine uko niko wowe ukunda haryo utabikoze no kuba katagukunda wagenda wagera ku mugabo akakubwira tumva ngewe umugore wanjye namukuye mu bagore bose bise mbona ari wunyuze birahagije nta munsi uruta yindi iminsi yose ni umunsi mukuru imbere yanjye ugasanga hano n'igihe yakoze ibintu byiza atari anniversaire atari niki rero kuvuga ngo gukunda utagukunda ibyo nabyo mubishyire ku ruhande buri wese akunda mu buryo bwe ahubwo turashaka ko badukunda mu buryo bwacu. So rero ibimenyetso bikubwira ko igihe cyo gusohoka mu rugo cyageze ni ikimenyetso kimwe ni ukuba wowe ubwawe ushaka gusenya wowe ubwawe ubyiyumvamo ariko nta kindi kimenyetso gihari ntacyo. Nuko Pastor turagushimiye.
turasoje. yego Turagushimiye, ndakeka ko namumva kino kiganiro hari byinshi bari bukosora ku mpande zabo. akandi kantu nibagiwe, hariho ukuntu umuntu aba yafashe umwanzuro wo gusenya akakugisha inama kandi muri harimo gusenya. Niba hari umuntu udashobora kumva inama mu isi, ni umugore watangiye gutekereza divorce n'umugabo watangiye gutekereza divorce. Nubwo wazura sekuru wo kwa sekuruza ntiyamufata, akaza akicara imbere ye, uwo mwuka wamugezemo ntamufata, ntibikunda. Iyo yavuze gusenya aba yavuze gusenya. Gusenya ni ikintu umuntu yatuza akanwa, ako kanya kigahita kigira ubuzima kandi kirakura cyane mu rugo. Umuntu wubatse urugo watangiye kuvuga gusenya, kera aba yasenya inshuro 5,000. Nubwo twabamutsindirira, Muyomba akaza, Masenge akaza, abantu bakaza bose, burya tumutsindirira aho hantu. Ariko kera yamaze kuvuga gusenya aba yasenya. Amera nka wa mwana ngo nyirarume yakubise amubwira ngo niyicare, ati sinicara. Aramukubita ngo niyicare, ati sinicara. Inkoni zimuriye aricara. Nyirarume ati subwo ko wicaye, ati barakubeshya, ati ndicaye ariko mu mutima ndahagaze. Turamutsindikira mu rugo tunumwicazemo, ariko kera mu mutima we yamaze gusenya, yamaze kurusohoka. Umuntu rero ugisha inama, iri jambo nakureka nkabaho n'abandi bariho, nanjyewe tutari kumwe nabaho. Reka mbabwire, naravuze ngo nuvuga ibintu by'ahantu utaragera, uzagerageza ubivuge neza kugira ngo utazagerayo ukabura icyo uvuga. Nta muntu n'umwe ku isi wasenya urugo uriho neza, ntawe uhari. Nubwo yaba yarasenya urugo acuruza agataro, uyu munsi akaba ari ku rwego rufite indege, ntabwo bisobanuye kubaho neza. Kubaho neza ni ukubana n'umugabo wo mu bukumi bwawe, ni ukubana n'umugore wo mu busore bwawe. Ibyo bintu byanze ni igikomere urinda upfa ukajya mu nda y'isi ugifite. Nubwo isi yaguha ibimeze gute, icyo gikomere ntigikira, ntigishira. Ushobora no kwishima ukajya uvuga ngo njyewe ngo Imana, ngo Satani yanyambuye ikabutura, ngo Imana imipantaro, ngo Satani yatwaye ingutiya, ngo Imana impiribaya. Arya ni amagambo yo kwihesha ikuzo. Urugo rwawe rwa mbere rwasenyutse ruba rwasenyutse. Ibindi byose wakora ni kwa kunda abantu tuba dushaka ubwihengekero ngo tubeho za mechanisme de défense, kuba ntabaho ndi umugore utubatse bishobora kunkurura mu bintu runaka n'ibindi. Ariko nubishobora uzubaka urugo rwawe rwa mbere, ururwanirire, urube mu rurwanirire. Nibyanga aha hantu sinaharenga, ni ukuri bijya byanga pe. Umugore akakunanira ntacyo utakoze, umugabo akakunanira burundu ntacyo utakoze, nibyanga bikanasenyuka, Imana izabibireba. Imana ntigitererana umuntu wasenyeshejwe urugo, ariko Imana iba kure y'abasenye urugo cyane. Ndabisubiramo, Imana ntigitererana umuntu wasenyeshejwe urugo, ariko Imana kandi ntigishyigikira umuntu wasenye urugo. Umuryango ni ikintu gikomeye. Iyo wihaye gusenya umuryango, Imana ntimwongera kuba inshuti. Kuko wa mwana wakuye iwabo, wa mugabo wariye umutima akagushaka, mukaza muri babiri ngo mugiye kubaka urugo, ejo ukamuteza imiryango ukamunanira. Iwabo bakavuga ati twabye umuhungu w'ikirumbo, twabye umukobwa w'ikirumbo, isi ikajya imutuka. Ruriya rugabo rwananiye urugo, ruriya rugore n'ururara n'ururaya, ntacyo atakoze ngo mwubake, ukamuteza igikomere no kwirirwa isi imutuka. Ni ukuri Imana ntabwo muri inshuti. Uko byagenda kose ubayeho mu buzima bwo kubabaza undi muntu, kandi uzaba barabyiteka akavuga ngo iyo bimbera byiza nakabaye ubuzima bwiza ndimo bwo kubaka urwenda rwa kabiri nagiriyemo umugisha, nakabaye ndi kumwe na runaka. So rero ibimenyetso byerekana ko umuntu agiye gusohoka mu rugo ni ukuri mbaye nanabizi, Mutesi nkaba mbizi, aha sinabivuga. Nabambaye intumwa ya Satani mu gufasha uyu mugore, agahita avuga ati atuzi kari byo, ati kira Mutesi yavuze ati do, ati ra papa runuka atari komeze, ati kira Mutesi yavuze ati mwarebye mama Darlene ko ari komeze, ati neza mu birebe neza. Ntabyo navuga, n'amapepo nusenye uzasenye ku giti cyawe, Uwiteka azakubaza urugo rwawe. Ariko nta gihari jewe nshobora kwicara ngo mvuga. Yego, navuga wenda ibisenya urugo, ariko sinavuga ikimenyetso umuntu ashobora kureba akabona ko isaha yo gusohoka mu rugo yageze wapi. Nabambaye umuvuga butumwa w'abadayimoni. Nuko urakoze kubana natwe, urakoze cyane, watubereye umugisha. Uri umubyeyi wa benshi. Amen. Umubyeyi wa benshi, ugira inshuti nyinshi, kandi burya na Bibiliya ivuga ko igiti cyose cyera imbuto giterwa amabuye. Yego. Ubwo ngubwo ijambo rya nyuma dusoza, abwira uwo muryango wa Ineza Life TV numero 5
tumara dusoza. Mm? Ijambo rya nyuma ubwira uwo muryango wa Ineza Life TV, Yego. hanyuma usenge dusoze. Okay, urakoze cyane. Ijambo rya nyuma nabwira abantu, Pastor Mutesi ni umuntu ariko ukunda kwigisha abantu kwihangana, kubabarira, imibanire y'abantu n'abandi. Muri iyi si uzahura n'abantu beza, uzahura n'ababi, nawe uzaba mwiza, igitondo kimwe ubyuka ube mubi, ariko ibintu bizagufasha mu rugendo rwawe n'uwawe nabo muri kumwe mushaka kugera ku mishinga ikomeye. Cyambere ubaka ubucuti n'umuntu, ko nutaba inshuti n'umuntu muzagera ku bintu bike. Icya kabiri, ukuriye kumenya ko umuntu muri kumwe atari umumarayika. Erega ibinanira nawe byakunanira. Hari ukuntu nakubaza ibintu, kuki utajya ungira gutya, kuki utameze gutya, kuki udakora ibi, nkirengagiza ko nanjye bya bintu ndi kugushinja ntajya mbikora. Noneho n'igihe nkubreminga kubw'ikosa wakoze, nkaba nagushyira mu cyobo ngashyiraho n'itaka, nkirengagiza ko nanjye iryo kosa we nashobora kuba hari igihe nigeze kurikora. So icyo nakubwira, ibintu bikunanira n'abandi birabananira, ibyo udashobora n'abandi bajya bo mu buzima bwo kutabishobora. Ni ukuvuga ngo ikindi, hari igihe wabaye umuhanga mu guhisha amakosa wakoze, ntiwajya ku karubanda. Nubona ibyo wahishe abandi babihishuwe bikabashyira ku karubanda, uzirinde ko gufata inkoni ngo bakubite, ahubwo uzaborose nk'uko nawe Imana yakoroshe cyane. Ikindi ni ukwihangana. Abantu benshi bakomeye mu isi, abo twita ibyamamare, abo twita abakire, ubaganirije yakubwira ibintu yihanganiye. Nta peti ry'iritoragurano ribaho. Ikintu cyose wumva ushaka kugeraho ni kikuvune, kirarira amajoro, kibyukira ndi, ugire gute, wihangane. Nibyanga wongera ugerageze, nibyanga wongera ugerageze. Niho navuze ijambo rivuga ngo ninkora ibintu bikanga nzasekwa n'umuswa, kuko umuhanga warabizi ko kugerageza bikanga bibaho. Tubayeho mu buzima bwo kugerageza. Muri silipa byanze uzajye muri bodaboda, nibyanga ujye mu masahani, nibyanga ujye mu masafuriya, nibyanga ujye gucuruza amashuka, nibyanga ucuruza amakanzu, nibyanga ujye gutwara imodoka, nibyanga, kugeza igihe uzahura n'umugisha wawe. Ariko umusingi ni ukwihangana. Abantu bazakubabaza, abantu bazagukomeretsa, ariko uzihangane. Gukomera kwawe ntago ari ibintu byinshi bikomeye wanyuzemo, ahubwo ni uburyo wakemuye ibintu bimwe mu byagukomerekeje, uburyo wabikemuye nibwo tuzakureberaho. Hanyuma iri jambo nshaka kukubwira, iri jambo mbabarira na ndakubabariye ntirizabure hagati yawe n'inshuti yawe. Mbabarira, ndakubabariye, ubundi mukomezanye urugendo. Ibindi byose biroroshye, iyo hari urukundo haroroha, iyo urukundo ruhari biba byoroshye. Ikibi nuko nta rukundo, akazi kose wakora ntugakorana urukundo ntacyo uzageraho. Imishinga yose uzakora nta rukundo ntacyo uzageraho. Ntambara zose uzarwana utarwanishije urukundo ntacyo uzageraho. Ariko urukundo ni ruba mu bintu byawe byose, ruba rufite package. Bibiri bivuga ko rwihanganira byose, rubabarira byose, rwizera byose. Iyo urufite rero unesha isi, urayicanganyikisha. Umva, umuntu ufite urukundo birangira twese tumukubitiye isaro tukavuga ngo wubahwe, kubera ko urukundo ni imbaraga ku muntu wese urufite. So Imana iduha urukundo. Ndabashimiye cyane. Mbere yuko dusenga, tuba twavuze utuntu twinshi cyane dushobora kuvamo ibicumuro no gukomeretsa abatwumva. Uwo twakomerekeje atubabarire. Twari turi hano ngo dukomezanye, twari turi hano ngo dukomeretsanye. Kandi ibintu mvugana biri ku rwego rwanjye. Hari ushobora kubyumva ari ku rwego rwo hejuru, agahita avuga ati uyu muntu ntiyagakuriye kuvuga gutya, ajya ahita aca mu gikari anyandikira ati ubutaha uzahakosore, bavuga gutya ntibavuga gutya, ntago ndabinyanga guhanwa. Azaba agize neza aho kujya muri comment ngantuke. Imana iduhana umugisha. Yego. Ndabakunda cyane abo kuyineza, kandi nanjye burya mfite gira neza. Ndayikurikira cyane. Yego, neza nagira neza, urumva rero ni même famille. Byose ni ibintu by'ineza. Nituzi Rwanda, yego, tuzokuramutsa. Cyane. Tuzicara kuri kamera yagira neza. Umva nawe nzaha kwicaza. Sikeraga. Tuzojana. Twege batangiye kudukorera save. Save yazimbera ariko si gusa pe. Nukuri bimvuye ku mutima pe. Ningera mu Rwanda nzagusura. Kandi uko nukuri nzagusura. Nzishima. Nimero yawe ndayifite, nzagusura. Tuvuge byinshi. Yego. Kubera ko Imana yaduhaye urukundo muri twebwe. Kandi nawe uru rukundo pe, kuko uri mu shusho y'Imana. Amen. Rero wakoze kubana natwe, watubereye umugisha. Turagukunda.
namwe mwarakoze kunyakira ku kibuga cy'indege, mwanyakiriye neza kandi n'ubu muracyatumye mera neza. Imana ibahe umugisha. Rero dushimiye wowe wafashe umwanya ukareba ikiganiro cyacu. Uri ingenzi kuri twebwe kandi uri uw'agaciro kuri twebwe. Mwakoze kubana natwe. Abantu mwandika commentaire mutukana, Imana ibasure, mugende mubireke. Erega nta hana bagwisha. Erega ruhande rumwe mujye mubumva. Abakubwiye ngo reba uko ndi unsengere, ibiri muri nge ni ibitutsi. Umutwaro dufite no kubasengera. No kubasengera bakubwiye ati ntabara. Burya bagutabaje. Cyane. Commentaire mbi turazemera kuko niba bikurimo. Commentaire nziza ni ibintu nyine bikurimo. Turagushimiye nukuri mubyeyi wacu, turagukunda pe, nta buryarya tugira. Nanjye ndabakunda cyane. Nta buryarya tugira, turagukunda kandi twakwishimiye. Wakoze ku mwanya wawe, kuko si bose babikora. Wakoze ku mwanya wawe kandi turifuza ko Giraneza TV yaguke. Riya ni kanisa, ni kanisa Kibondo. Kanisa riteye ubwoba. Amakanisa muri Kigali afite bari abashirika ni make. Ni makeya. Riya kanisa Imana ikomeze rizamure kandi Imana ikomeze kwishimire. Imana ikomeze guhe imyaka y'uburame. Haleluya. Tukomeze tukubone, abana bakubone, abuzukuru bakubone, abuzukuruza bakubone pe. Turagukunda cyane. Wakoze kubana natwe, ukomeze ugire ibihe byiza. Data mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye kubw'iki kiganiro. Twumvisha ibibazo byinshi by'umusore ukomeretse, harimo n'umukobwa nawe ukomeretse n'abo mu ngo. Ni we wenyine ukiza inguma z'imibabaro, ugapfuka inguma z'imibabaro. Ni wowe ufite icyo wakora ngo uyu muryango unezerwe. Ni we wenyine ufite icyo wakora ngo uyu muhungu anezerwe. Uyu nguyu wiringiye umuntu yamugeza muri biriya bihugu akamubabaza akamukwepa. Ni we wenyine wamuhoza amarira. Ni wowe ushumbusha, ubashumbushe. Kandi Mwami Imana ishobora byose, ufashe umuryango muri iki gihe, wiyerekane nk'Imana, uturengere, dufashe muri byose. Icyubahiro cyawe gikomeye kandi ukomeze Imana ikwishimire. Amen. Ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao, turabakunda cyane.